Sinkwaye ikaze kandi agusuje ukomeje kugenda ubana natwe mu nkuru n'ibiganiro tugiye tugutegurira aho uri mu bice bigiye bitandukanye wewe kandi subscribe nawe utarayikanda ushishikariza kuyikanda kugira ngo ukomeze kugenda wibana natwe wifurije kukubwa neza kandi mu mirimo itandukanye ugiye ukora abagize icyo babona namwe mutaragira icyo mubona ndabasabira ku Mana ngo hagire icyo muwa mwabona kugira ngo namwe ubuzima bubashe kuba bwagenda neza nkuko mubizi rero twe tuba tugomba kubinjiza mu kibuga cy'amakuru ndetse mbaha ikaze mu kibuga cy'imirwano cya Ukraine ndetse n'igihugu cy'u Burusiya umurwano ukaba ukomeje ndetse uyu nguyu akaba ari umunsi wa 80 uciyeho icyo wamenya nuko ku mezi atatu iminsi 14 yo yamaze kuba yarenga ndetse intambara ikaba ikomeje inarimbanyije ndetse iyi ntambara ikaba ikomeje kugenda yibazwaho n'uburyo izasozwamo kuko ibihugu byose bikomeye byatangiye kuba byaza mu ntambara mu buryo buteye ubwoba ndetse ibi bihugu umuntu akaba yibaza se intambara izasoza gute n'umwenshi wakomeje kuyibabyibaza ku isi icyo nkubwiye cyo nuko ubu ngubu Burusiya bakomeje gutera ibisasu bidasanzwe kumva ngo Amerika yohereje ibikoresho Burusiya nabwo burahita bukora agashya kadasanzwe noneho ubu ngubu umurwa mukuru w'igihugu cya Ukraine Kiev bakaba bawutikije mu buryo bukomeye cyane ndetse bakaba baje kumishagiraho ibisasu bidasanzwe kaze rero mu kibuga cy'amakuru nze inyarambure nyave imuzi imuzinga ubundi ngende nyakugezaho nkuko nabibemereye aho muri mu bice bigiye bitandukanye igihugu cy'u Burusiya rero gikomeje gutera igihugu cya Ukraine mu buryo budasanzwe ndetse ubu ngubu icyo wagomba kumenya nuko Kiev bamaze kuyitikiza mu buryo ubuteye ubwoba ubu ngubu abarusiya bakaba bahohereje ibisasu bakaba banageze gutya bagashwanyuza inyubako ndetse n'ibindi bikorwa bigiye bitandukanye kanye mu murwa mukuru w'igihugu cya Ukraine Kiev ibi rero bikaba bikomeje kugenda bituma isi yibaza uburyo iyi ntambara izasozwamo ndetse Vladimir Putin akaba yaravuze yuko agiye gushora intambara yimitse ndetse intambara iteye n'ubwoba ati kuko na ibikorwa nitaga ibya gisirikare byaje kurangira bimviriyemo intambara ikomeye cyane kandi ngomba kugwana nkanatsinda ni mu gihe ibihugu byo hanze byo bikomeje kugenda bigira biti Vladimir Putin mu gihe yaba atsinzwe ino ntambara nta yazongera kwirara cyangwa se ngo aniyemere ibyo nibyo ibihugu byanze bikomeje kugenda bivuga nta bindi bihugu rero ni Leta Zunze Ubumwe z'Ubwongereza ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikabazo zaravuze ati mufate intwaro byihuse muzohereze mu gihugu cya Ukraine kibashe kwirwanaho ndetse banatsinde umwanzi Vladimir Putin gusa na wamenya ko Ukraine izatsinda ndetse nta nuwo bigaragarira ku maso kubera yuko ibice bigiye bitandukanye bakomeje kugenda ababifata mu buryo buteye ubwoba munara y'uburasirazuba bwa Ukraine muri Donbass ibi rero birakomeje imirwano yo ikabikomeje bikomeye cyane ndetse ni naho umuyobozi wa Luhansk we yamaze kuvuga yuko intambara ikomeje kurembya abaturage bariyo ibi rero bikaba bikomeje kugenda bitikiza isi yose ndetse n'igihugu cya Ukraine cyo ingaruka zikomeye cyane bagomba kuba barimo baragenda bazibona na umenyeho ibisasu by'abarusiya birimo biraturuka bijya i Kiev ndetse na n'uri maramenyaho uburusi ya abukomeje guhagarara kugira ngo bukomeze gutera ibisasu mu murwa mukuru w'igihugu cya Ukraine ni muri Kiev ibi rero bikabikomeje kugenda bihindura isura mu buryo butandukanye ni naho nakumenyesha kejo ku itariki 16 uyu mwaka ni Gicurasi umujyi mukuru w'igihugu cya Ukraine Kiev waje kugwamo igisasu kidasanzwe ibisasu bidasanzwe bikaba byarabashe kuturitsa ndetse bikaba byarabashe kwangiza ibintu bigiye bitandukanye icyo abarusiya bashaka nta kindi ni ukuba abafata umugabo bita Volodymyr Zelensky bakabasha kuba ngo bamushyikira kuko niwe urimo urateza intambara ndetse banavuga yuko ibihugu byo hanze birimo biramushuka cyane Vladimir Putin akomeje rero kwataka igihugu cyitwa Ukraine mu buryo budasanzwe cyane akomeje kucyataka mu buryo budasanzwe cyane ndetse mu bukomeye cyane kuko ikigaragara nuko Ukraine imirwa mikuru yose ikomeje kugenda ifatwa n'igihugu cy'u Burusiya yaba za Mariupol ndetse ubu ngubu ibitero bigiye bidasanzwe nabyo batangiye kubigaba ku murwa mukuru Kiev ese buri muntu wese arimo aribaza nibamara kuba bafata Kiev bizagenda bite ese Vladimir Zelensky azaba kirwanira igihugu cyangwa se igihugu Vladimir Putin azaba yakegukanye ni ibintu byose bikomeje kugenda byibazwa n'abantu benshi bagiye batandukanye ndetse bakomeje kugenda bagiye
bakagira bati se ibingibi ni ibiki bikomeje kugenda biba hano mu gihugu cya Ukraine k'intambara ikomeje kugenda ihindura isura mu buryo budasanzwe intambara rero ikomeje kugenda ihindura isura mu buryo budasanzwe uburusiya bwakomeje rero kuba bwataka mu byaro bigiye bitandukanye ndetse bakaba natangiye kwashora ibitero bidasanzwe ibi rero bikaba byatumye ingabo z'uburusiya zongera kugaruka inyuma gatoya kugira ngo zongere zipange ibitero bidasanzwe kubera yuko ingabo za Ukraine nazo zamaze kwihagararaho gato gato kuko ubu ngubu noneho mu burasirazuba bwa Ukraine bice bimwe uburusiya bwafashe hari ibindi bice bishaka kongeraho ibyo rero ingabo za Ukraine noneho kubera udukoresho ndetse ni uretse ko babahaye bakomeje kugenda bihagararaho ibi rero bikaba byatumye umugaba mukuru w'ingabo z'uburusiya yazibwiye ati me mugarutse inyuma gato yatubanze twitegure akantu gato tunige n'uburyo urugamba tugiye kururwanamo tubashe kuba twagira gutya tukarutsinda ati kuko haduyi cyangwa se umwanzi ari seriye akaba ari amagambo rero yaje kugenda avugwa na leta zunzu z'uburusiya aho bagize bati rero twebwe icyo dushaka kwereka Zelensky nuko ibihugu bimuri inyuma byose birimo biramushukana na kimwe kizamuvana aho ari yavuze ati ingabo y'umugore ndetse akaba ari amagambo akomeye yavuzwe na Vladimir Putin iragushora ariko ntigukura ati rero buriya Amerika ibyirimo irakora ni uguhereza ibitwaro ndetse igihugu cya Ukraine ibyo byose babahaye iyo bashaka kureba kure nta nicyo byigize bibamarira ati rero kiriya nicyo cyakabahaye isomo ndetse bakaba bagabanyije ibintu byo kohereza intwaro hariya mu gihugu cya Ukraine kubera yuko Ukraine nta gisirikare cyahangana n'icy'Uburusiya ifite ati buri icyo barimo baramukora baramushora ntibamukura mu gihe igihugu cye cyose kizaba kibaye itongo n'abaturage babuzaho bava ndetse niho azabona yuko ibyo yakoze atari byo kandi kindi agomba no kwitaho amenye ko zirari inkunga ndetse ni n'amadeni arimo arashyira mu gihugu cya Ukraine ati kuko Amerika yo ntago izishingira kuba yamaze iranwara ngo nizirangiza zipfa ubusa areke kuzishyura ibyo byose n'iterambere ry'igihugu akomeje kugenda yangiza ati ni nayo mpamvu yari gushora ntigukure ibyo bikaba bivuzwe rero n'umugabo bita Vladimir Putin kuko ikigaragara cyo niko igihugu cy'Amerika kirimo ngo kirashuka umugabo bita Vladimir Zelensky akomeje kandi gushyira ngo ikibo igihugu cye mu bibazo icyo mugomba kumenya nuko rero ubu ingabo z'igihugu cy'Uburusiya zamaze kuba zakataka bikomeye cyane ingabo za Ukraine kugeza naho rero ubu ngubu batangiye no gutera ibisasu bidasanzwe ku murwa mukuru Kiev bakaba bamaze no kwangiza ibintu bigiye bitandukanye hariya i Kiev ni mu murwa mukuru w'igihugu cya Ukraine gusa Vladimir Zelensky we avuze ko abasirikare be nabo bakomeje kugenda begera ibice bimwe na bimwe biri muri Moscow aho n'ahandi ni mu gihugu cy'Uburusiya ndetse ejo n'ibinyamakuru byo hanze byo mu burengerazuba bw'Uburayi bikaba byarabyanditseho gusa ni benshi baje kuvuga yuko inkuru bandika ziba ari zibeshya ibi ngibi bikaba bigenda bivugwa n'abantu bagiye batandukanye ndetse n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye gusa icyo wamenya nuko umurwa mukuru w'igihugu cya Ukraine wamaze kujya mu bibazo bawita Kiev ndabashimye kandi abasuje mwe mukomeje kugenda mukurikira inkuru n'ibiganiro byacu tugenda tubagezaho mbifurije kugubwa neza mbifurije kuwiteka komeza kugenda baramburaho ibiganza ndetse mbabwira ngo Imana n'imigisha bikomeze kugenda byibandira namwe mu mirimo itandukanye mugenda mukora.